Reka rero dushima Imana yacu ihabitsubahiro. Noneho mugiye kuganira n'umuntu musanzwe muzi. Nabambonyeho bwa mbere turaganira hamwe n'Eso Mukamboneza Goreta, intara ya Rusumo, itorero rya Kiremera. Uramanuka ugeze Rusozi, wava Rusozi ukerekera Kagari ka Kiremera, hafi mu centre ya Kagara. Abahazi mugire gutya turebe. Naho ibindi tuzabiganira haha igihe gikwiriye gisohoye. Uyu munsi kuganira n'abantu ba Nyakarame ntabwo nari mbyiteze. Ndi kumara imyaka 7 mu Burasirazuba muri bugufi bwanjye, ariko ruganira interaniye hano. Reka rero dushime Imana kuko igihe gikwiriye buriya cyari iki, Imana yabitubahiriye. Kandi igihe dufite ni gitoya, turagikoresha uko kingana. Musaza wanjye amaze gusoma isomo riboneka muri Luka, mufate Bibiliya zanyu tugendane. 21 ku murongo wa 28, aho isomo ritubwira ngo nuko ibyo bitangira kubaho muzarama mwubure imitwe yanyu, kuko gucungwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Ibyo bitangira kubaho muzarame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungwa kwanyu kuzaba kwenda kugenza guteye, kuzaba kwenda gusohora. Ariko sibiki ni ibiki? Mutwa amagambo aravuga ngo ibimenyetso byerekana kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Ibimenyetso byerekana kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Noneho ibyo bitangira kubaho muzarame muri mitwe yanyu, kuko gucungwa kwanyu kuzaba kugenje gute. Hari amagambo abanza muri icyo giti, umurongo wa 7 uravuga ngo baramubaza bati mwigisha ibyo bizabaho byari. Ni ikibazo gifite n'abantu benshi, kuko abigishwa babajije Yesu ibyo bizabaho byari, niko abantu benshi kuri kino gihe dufite amatsiko y'ibigiye kubaho, natwe tukabaza ngo bizabaho byari. Yesu aravuga ngo nibitangira kubaho, nimutangira kubona ibimenyetso muzarame, kuko gucungwa kuzaba kugenze gute, kwegereje. Maze baramaze bati n'ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizaba bisohoyemo cyegereje ni iki? None n'ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizatangira kubera cyegereje ni iki? Bashaka kumenya amashira y'inyuma y'umurongo ku murongo, bashaka kumenya amashira y'inyuma y'ibintu byose. Nuko ndasoma ngo arabasubiza ati mwirinde batabayobya, kuko benshi bazaza bita izina ryanjye bati ni jye Kristo, kandi batigiye kiri bugufi, ariko ntimuzageze gutera, ntimuzabakurikira. Ibi ni bimwe mu bimenyetso Kristo yabwiraga abigishwa ko byenda bizabanziriza kuza kwe, kandi ntabwo ari abigishwa gusa babwirwaga. Uyu munsi nitwe turi kubwira, yego ntabwo ari byo. Muzirinde kuko abantu bazaza bita izina ryanjye bati ni jye Kristo. Arabasubiza ati mwirinde batabayobya. Ndasoma umurongo wa 11, kandi arongera arababwira ati kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishitsi bikomeye, kandi hazabaho inzara n'ibyorezo n'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Kwivuko ni mu karere ka Musanze, nubwo ubumarizwa hano mu Burasirazuba. Kwivuko ni majyaruguru mu karere ka Musanze. Perutse gutega amatwi radiyo mbere yuko iki kintu muri kuva kiri mu Burengerazuba kibaho. Numvise kuri radiyo hari umuhungu uri gutanga ubuhamya, avuga ahantu hafi n'iwacu, ahantu hatigeze haba impangu n'umusumo, ko hari ibintu babonye bimanuka biva mu birunga bimeze nk'ibintu bitindimirana bisusumira. Yavuga ko byandikanye umuhungu w'umusore w'imyaka 17. Aravuga ngo twabonye bimanuka nta mvura yaguye. Nta mvura yagenze gute? Aya manywa tugiye kuganira ku cyigisho
ibyo bibaye muzagenze gute? Natangajwe no kumva ibyo bintu byavuye mu birunga bimanuka bigatemba biganika umuntu kandi impamvu yagenjeje gute? Twabyemera tutabyemera kugaruka kwa Yesu niba kandi biranga uko kugaruka kwe birimo birasohora kuri twe byihuta. Natekereje kuri icyo kintu bidatinze numva ngo ikirunga kiri kuruka. Namwe muri kubyumva aho abantu bari bamaze kubaka amazu muranye n'umudamu hariya muramwe ari kumuhamagara kubwira uburyo inzu ye yamanutse ikagera hasi kandi ntabwo yari yiteganyirije ngo agire inzu ashira iwabo mu cyaro iri mu mujyi ati ubu nimwicuye. Yesu ati nimubona ibyo bibaye muzagenze gute? Muzararama. Ndakoresha ikintu nakunze gukoresha, ndakunda gusoma. Ntabwo nkunze kubikoresha ariko nabihatiwe ndagira kwamusimbuka. Mu gitabo cy'ivugabutumwa paji ya 17 hari amagambo ku isubi yo hasi atubwira ngo tugeze mu rujijo rw'iminsi yawe. Tugeze mu rujijo rw'iminsi imeze ite? Amagambo yavuzwe na Yesu Kristo atubwira twebwe abari muri iki gihe gisoza amateka y'isi. Yavuze mu gihe cy'intumwa ariko arabwira twebwe abari muri iki gihe gisoza amateka y'isi. Sinzi uburambe busigaye uko bungana ariko nareba nkabona ni bugufi cyane. Kuri nje bibasha no kurara birangiye kandi no kuri wowe birashoboka. Amagambo yavuze ngo nimubona bibaye muzararama. Arabwirwa twebwe abari mu gihe gisoza amateka y'isi. Nuko ibyo nibitangira kubaho muzararamye muhura amaso n'imitwe yanyu kuko gucungurwa kuzaba kwegereje. Amahanga ntawe gusubiranamo. Turi mu bihe biruhije. Umuraba w'inyanja urakora urakoze isi hirya no hino. Abantu bahagaritse imitima bafite ubwoba bw'ibizabaho ku isi bitigeze kubaho. Ariko abizera umwana w'Imana n'ubwo bazaba bari muri uwo muraba bazumva ijwi rye rivuga riti muhumure. Aho abantu b'Imana batandukanye n'abandi hari imyumvire n'imikoranire myinshi bagira abandi badafite. Bazumva ijwi bagira ngo nimugenze gute? Nimuhumure. Turareba isi dutuye yego bazumvise bagira ngo nimuhumure ni njyewe mwitinya. Turareba isi dutuye tugasanga yararohamye mu mwijima no mu buhakanyi. Kubonera amategeko y'Imana bisa naho byabaye icyorezo mu isi. Nibyo ntabwo ari byo. Kubonera amategeko y'Imana byabaye icyorezo. Nivuga icyorezo birumvikana neza aho kitugeze murahabona. Aho icyorezo kitugeze murahabona. Aho ngira mu bantu bari banzi bakanyoberwa kubera ikiramo. None kubonera amategeko y'Imana byagereranyijwe n'iki? Byabaye icyorezo mu isi. Ubusambanyi bwabaye gikwira, ubujura bwabaye gikwira, ubusinzi bwabaye gikwira. Ariko reka mbabwire ku basinzi bo bitoye ngo abantu bamaze kubona ko Yesu atakishe bishoye mu byaha bari kugotomera inzoga. Cyangwa se abantu b'Imana barabwirwa ngo nimubona icyo ni kimwe mu bimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu. Gusubira inyuma ko bari barahamagara ni kimwe mu bimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu. Dukwiriye kwita ku bimenyetso. Ubu ni igihe dukwiriye kwiyumvamo ko dufite inshingano yo gukora dushize mu mwete kandi tugakorana umurava kugira ngo tugeze ku bandi ukuri nyako Imana yagennye mu bihe turimo. Ntabwo dushobora gukorana umurava cyane niba tutemera gufashwa n'umukoresha wacu. Umukoresha wacu nyine turamutse tutemera gufashwa n'umukoresha wacu ntabwo twakorana umurava. Mbese muragira ngo ibikorwa twabijamo neza? Twabijamo neza keretse twemeye gufashwa n'umukoresha wacu.
bizageza ryari? Hasigaye igihe gito cyane. Niba hari geze kubaho igihe cy'akaga gateye ubwoba, ni iki gihe turi. Nibyo ntabwo ari byo, kuko turimo gutungurwa n'ibintu bidasanzwe. Ubu ni igihe abantu bose bariho bihitiramo inzira ibaganisha ku iherezo ryiza cyangwa iribi. Abantu bakeneye gushishikarizwa gukoresha igihe cyabo neza, bakamenya ko ubu ari igihe cyo guhitamo, kuko twerekeje umunsi igihe cy'imbabazi kizarangira. Kuko turi kwegereza igihe aho imbabazi zirafi kurangira, abantu bakwiriye guhitamo neza. Ubu ni igihe cyo kwiyemeza gukoresha imbaraga tutajenjetse kugira ngo tujane ubutumwa bw'imbuzi ku bantu. Marayika wa gatatu akwiriye kutuja imbere afite imbaraga zidasanzwe. Marayika wa gatatu akwiriye kutuja imbere afite imbaraga zimeze gute? Sinzi n'ibyo tuvuze cyangwa dusomye mu marayika wa gatatu, sinzi niba wumva ikivuzo cyacu. Ubundi iyo bavuze marayika wa gatatu ni uperereza isabato. Burya ni isabato. Narasomye ngo abantu batakiri ubutumwa bwa marayika wa mbere n'uwa kabiri, ntacyo bwa marayika wa gatatu busambanira. Dukwiriye kuba Imana no kwihimbaza, kandi tukavanwa muri Babuloni, tugatandukana n'ikibi n'igisa nacyo. Dukwiriye kwita ku bimenyetso. Nasomye amateka ya William Mirere mu ntambara ikomeye, ndetse no muri iki gitabo cy'inyandiko z'ibanze, mu gihe yasomaga ibyerekeranye n'ubuhanuzi cyangwa se ubutumwa bwo muri Daniyeli 10:14 butubwira ngo buzamara iminsi ingahe? Hanyuma ubuturo bwerabone kweza. Hari hakwiye inkuru cyangwa se inyigisho iteye yemezaga yuko ubuturo bwera isi. Ati ubwo buzezwa rero, nta kabuza Yesu azaza. Kandi nawe ariyo wibuza kuba uri muri icyo gihe, niko bari kubitekereza. Amaze gusoma ko ubuturo bwera buzezwa, uyu murongo wakomereye Daniyeli ku buryo amaze gusoma kwereka iby'uyu murongo nawe yasigaye nta ntege afite. Nibyo nusoma neza muri Daniyeli igice cya 8 uzasanga kuko marayika yoherejwe kumusobanurira. Baranditse ngo yaramusobanurira ariko ntiyabimarayo. Yamusobanurira rwose. Arongera yoherezwa mu gice cya 9 ngo amusobanurire neza uyu murongo. Kugira ngo umuntu amaze gusoma uyu murongo, agasoma yuko umunsi ungana n'umwaka umwe, agasoma yuko bizakuza n'igihe itegeko ryo kubaka Yerusalemu rizatangira gusana Yerusalemu, aravuga ati ngiye gucukumbura menye umunsi ubuturo bwo ku isi buzerezwa. Uyandi magambo menye umunsi Yesu azaza. Nuko ahanisha umunsi n'umwaka, akora imibare, yinjira mu mibare neza, abona biri kugwa mu cya 844 neza, abona n'itariki. Abantu b'Imana bariga babona neza biri guhura n'itariki. Ariko inyandiko iratubwira ngo bari biheze. Sicyo dushimira Imana, kuko Imana yo yayoboye uwo murimo. Nuko arasoma, amaze gusoma yiyemeza kubwiriza ubutumwa. Yesu ashimwe. Nasoma hano mu nyandiko z'ibanze ngo yakoresheje umutungo we kugeza ushize, kugeza ugenze ute, kugeza umutungo ushize. Kandi nasoma ngo yari afite umuryango mwinshi. Mbese umuryango mwinshi ukenera ibimutunga byinshi? Nibyo ntabwo ari byo. Uyu munsi wa none umurimo w'Imana uri kuduhamagarira gukoresha imitungo yacu, n'ibibazo bikaba byinshi. Hari iwacu twumva amatangazo, kuko abantu bari kwiganira amatangazo yo muri leta ya buri munsi, ni inama n'amafaranga y'ibicumbi. Hano mu mujyi wa Mara birangije, birakosotse, biranasobanutse, ngo kubakira abatishoboye, maze abantu bakingura baba bari kubakira abatishoboye. Mbese namwe mubatse inzu y'umuturage utishoboye cyangwa murabiteganya? Mwishimye se? Bari tugize amafaranga yo muri leta, tugize amafaranga y'itorero n'ay'umuryango wacu.
abanyeshuri barabaza sahani yo kurya nayikeneye ibyo gushira biroroshye ntabwo byoroshye William nera yitaye ku muryango ngo yakoresheje umutungo we kugeza ushize ntabwo bagaragaje ko umutungo we wanganaga narasomye ngo yasigaranye agasamu agakira agasanga ariko kuko kwizera Imana we yakabyaje umusaruro kuko ubusanzwe ngo yari umuhinzi nubwo se yari umuntu wakoze muri leta na William yakozemo hari abantu baciraho iteka abantu bakora muri leta ntabwo bose baciriweho iteka iki ni kimwe mu bimenyetso nabyo biranga kugaruka kwa Yesu aho abantu bari kwitwaza leta bakanga itorero muzasome mu ntambara ikomeye baranditse ngo mu gihe giheruka Imana izakoresha abakozi bamwe mu nama za leta ngo itume bafata imiyaga bari hafi gufata imyanzuro abangabira ivugabutumwa muri izo nama havemo umuntu utanga igitekerezo cyo kuba bitoza nibyo ntabwo ari byo ntabwo bose baciriwe uwiteka Imana ifitemo ibikoresho muzabisanga no mu gitabo cy'uburezi ngo kenshi na kenshi baza bambaye mu ishusho idasanzwe basa n'abandi nuko nabo bagafata n'ijambo bamarayika bafata ijambo mu nama za leta mu ntambara ikomeye ho baranditse ngo mu butumwa bwa marayika wa gatatu ngo abo bantu bakoreye Imana mu nama za leta batabizi ngo bazahindurwa nabo none se bazahinduka tutabutambukije dukwiriye gukorana umwete nuko rero nshuti zanjye dukwiriye gufunguka mu bitekerezo dukwiriye gukorana umwete